Kamasuhuze rero mbifuriza kugubwa neza, turi kumwe mu kiganiro kuri kubyerekeye Imana mugezweho nanjye havuga Imana Moise hamwe n'abaririmbyi bo kuri Enelake batubwira ngo ni wowe wera. Baririmbira Imana bavuga bati ni wowe wera. Ese abapfuye bazongera kubaho? Ni ikiganiro ukuri kubyerekeye Imana. Bimeze bite? Nizere komeje kugubwa neza aho uri hose wishima umwami wacu Yesu Kristo. Ati turakwibuka mwami dusanga mu Egiputa, yadusanze mu byaha adukuraho. Ijambo ry'Imana rivuga ngo yadusanze kwigaragura mu ivata arangije adukuramo. Bimeze bite? None twarabohowe ntago tukiboshye. Yatuboye ingo y'icyaha ndetse n'ingo ya karande. Yagize neza niwe wera. Umeze utahuri, nizere kushima Imana. Ndabasuhuje abantu mudukurikiye muri East Africa, Imana ibampera umugisha. Ndabasuhuje abantu mudukurikiye muri mu Bubiligi, mwese mugubwe neza. Ndabasuhuje abantu mudukurikiye muri Amerika, mwese amahoro y'Imana abe muri mwe. Abantu mudukurikira kuri page yacu ya Facebook Ururembo Rwera, ndabashimiye. Kanda subscribe kugira ngo mwashe kujya mubona ibindi biganiro byacu. Tugeze ku gice cya 30 cy'ikigisho ukuri kubyerekeye Imana. Bimeze bite? Mufite ibyiringiro by'ejo hazaza. Undi yaravuze ngo fite ibyiringiro bifite ubugingo, fite umugabane mu ijuru. Yaturobye mu mwanda idushyira mu gituza cyayo. Bimeze bite? Reka dukomeze ikiganiro ukuri kubyerekeye Imana ku gice cya 30 cy'ikiganiro ukuri kubyerekeye Imana. Ikiganiro mbashimira kuba mukurikira. Hanyuma igice cya 30 cy'ikiganiro ukuri kubyerekeye Imana gifite umutwe cyangwa se isanganyamatsiko igira iti ese abapfuye bazongera kubaho? Hari inkuru nyinshi zivuga ko abantu bapfuye bazazuka bakongera kuba bazima. Ushobora kuba warumvise abantu babivuga, ushobora kuba warumvise abantu babivuga ukabyibazaho ndetse ukanumva ko bidashoboka, cyane ko nabivuga batabyumva kimwe. Hari n'abandi bavuga ko ibyo bidashoboka, ariko Yesu yaravuze ati bidashobokera abantu ku Mana birashoboka. Luka gice cya 18 umurongo wa 27. Bamwe bibaza ukuntu abantu batwitswe bakaba umuyonga bazongera kubaho. Abandi bibaza ukuntu abantu bariwe n'inyamaswa, bamizwe n'inyanja, baburiwe irengero bazongera kubaho. Abandi bibaza ukuntu abantu bamizwe n'inyamaswa bazongera kubaho. Ariko reka nanjye nkumare amatsiko nkubwire ngo umuntu wese wigeze kuvuka akagera mu isi azazuka, nk'uko Bibiliya ibivuga ite inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu nakuzimu bigarura abapfuye bo muri byo bacirirwa imanza zikwiriye buri muntu wese ibyo yakoze. Ibyahishuwe gice cya 20 umurongo wa 13. Ibyo ni ibihamya by'uko aho umuntu yaba yarapfiriye hose azazuka akongera kubaho. Ahubwo ibyo bisabaho ryari? Ryari abapfuye bazazuka? Mbere na mbere ndagira ngo nkubwire ko abapfuye bose batazazukira rimwe, ahubwo hazabaho imizuko ibiri. Umuzuko wa mbere uzabaho igihe Yesu azaba agarutse gutwara itorero mu minsi mibi y'imperuka. Yesu naza azahamagara abera gusa, nuko abazaba barapfuye ari abakiranutsi bubaha Imana aribo twita abera. Yesu nahamagara abera bazaba barapfuye ari abakiranutsi bazahita bazuka, maze bazamukane n'abandi bera bazaba bari mu isi bajye mu ijuru. Nk'uko Bibiliya ibihamya iti barazuka bimana na Yesu imyaka 1000. Uwo ni umuzuko wa mbere. Abasigaye nibazuka iyo myaka 1000 itarashira. Ibyahishuwe igice cya 20 umurongo wa 4.
hahirwa umuntu ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere, kuko urupfu rwa kabiri ntacyo ruzamutwara. Hanyuma rero nihashira imyaka 1000 abera bari mu ijuru hamwe na Yesu, nibwo umunsi w'amateka ukomeye usoza iminsi y'imperuka uzaba ugeze, ari wo munsi witwa umunsi w'imperuka. Uwo munsi nibwo Yesu azahamagara abapfuye bose bazaba bari mu bituro bose, yaba abasigaye imbere n'abazaba barapfuye muri iyo myaka 1000. abo nibazuka nibo bazajya gucirirwa imanza, bagaragarizwe imirimo mibi bakoze, maze abazatsindwa n'urubanza bazajugunywa mu nyanja yaka umuriro. Uko niko umuzuko uri. Abantu bose bazazuka, ariko hariho abazazukira guciribwaho iteka, abahabwe umugabane wo kurimbuka. Hariho n'abazazukira kubaho ubugingo budashira, bahabwe umugabane w'ubugingo buhoraho. Ese wowe uhisemo uwuhe mugabane? Nibihe bihamya by'uko abantu bazazuka? Kuba mbajije icyo kibazo si uko ndi umupfapfa, ahubwo nzi ko iyi ngingo turiho ari ingingo ikomeye cyane, abantu bakunda kujyaho impaka nyinshi, kandi nzi ko abantu benshi bakunda inkuru ariko zifite ibimenyetso. Mbere na mbere ugomba kumenya ko hari abantu benshi Imana yagiye izura kugira ngo itange ibimenyetso by'uko mfite ubushobozi bwo kuzura abapfuye. Igihe kimwe Eliya yasengeye umwana w'umuhungu wari wapfuye, Imana iramuzura. Ikindi gihe Elisa yasengeye umwana w'umugore w'umushunemukazi, Imana iramuzura. Reka dufate urugero kuri nyir'ubwite uwo Imana izakoresha akazura abapfuye bose. Igihe kimwe Yesu yagiye kwa Lazaro amaze iminsi 4 bamushyinguye. Abantu babwira Yesu ko yaba yaramaze kunuka, ariko Yesu ahamagara Lazaro, maze Lazaro asohoka mu gituro. Nta n'inkovu afite, nta nubwo yanukaga, ndetse nta n'ikibazo yari afite. Izi nkuru ni inkuru zizwi, ni amateka azwi naho awutaba ubisomye muri Bibiliya. Yohana igice cya 11 umurongo wa 43 na 44 ushobora kuhasanga iyo nkuru. Ibyo byose ni bihamya byerekana ko Imana ifite uburenganzira bwo kuzura umuntu wapfuye naho yaba amaze imyaka itabarika. Mu bubasha bw'Imana ibasha kubeshaho abapfuye. Abapfuye bizera kuzuka bazazuka, ndetse n'abapfuye batabyizera nabo bazazuka. Ariko simpamya ko abapfuye batabyizera bazazukira kubaho. Ese wowe urizeye? Ese iyo umuntu apfuye amererwa ate? Hari abantu bavuga ko iyo umuntu apfuye ari umunyabyaha ahita ajya mu muriro utazima, ndetse hari n'abandi bavuga ko iyo umunyabyaha apfuye ahita ajya ikuzimu agasanga Satani. Hari n'abavuga ko iyo umukiranutsi apfuye ahita ajya mu ijuru. Hakaba n'abandi bavuga ko iyo abantu bapfuye roho zabo zibavamo zikajya kuzerera mu kirere. Hakaba n'abavuga ko iyo umuntu apfuye roho ye ijyanwa ahantu ikahamara igihe gito, maze ikazongera kuvukira mu wundi muntu uzavuka mu muryango wa nyiriyo roho. Ariko se ibyo koko ni ukuri? Ninde uvuga ukuri muri abo bantu bose? Ese koko iyo umunyabyaha apfuye ahita ajya ikuzimu kwa Satani cyangwa mu muriro utazima? Ese koko iyo umukiranutsi apfuye ahita ajya mu ijuru? Bigenda bite iyo umuntu apfuye? Iyo umukiranutsi apfuye roho ye ihita ijyanwa na marayika akayijyana ahantu hitwa muri paradizo Imana yateguriye abakiranutsi kugira ngo bajye baharuhukira mu gihe umuzuko utaragera. Aho niho umukiranutsi wapfuye wese ahita ajya. Ariko hajyanwa roho, ni ukuvuga umwuka n'ibitekerezo gusa. Hanyuma iyo roho irabanza igasinzirizwa, ku buryo iyo roho y'umuntu
y'abantu iyo igeze aho hantu nta kintu ishobora kumenya, kuko na Lazaro amaze kuzuka abantu bamubajije uko yari ameze ababwira ko nta kintu azi. Kandi Bibiliya ivuga ko iyo umuntu apfuye aba asinziriye. Ntabwo rero haba hasinziriye umubiri, ahubwo ni roho iba isinziriye. Hanyuma rero n'umunyabyaha nawe iyo apfuye nawe ni kimwe n'umukiranutsi, roho ye irasinzirirwa nayo ijyanwa ahantu, nayo ijyanwa ahantu aho bamwe bakunze kwita ngo ni muri purigatoro. Aho niho roho z'abanyabyaha zibikwa nazo zisinziriye, naho umubiri wo uba wapfuye ndetse ukabura, ariko roho y'umuntu ntipfa ahubwo irasinzira. Bityo rero abantu bavuga ko iyo umuntu apfuye ari umunyabyaha ahita ajya mu muriro utazima barabeshya, kuko uwo muriro utazima uzajyamwamo roho z'abantu zizagerwamo roho zizabanza gucirirwa urubanza, maze zitsindwe n'urubanza zibone gutabwa mu muriro utazima. Hanyuma kandi ku munsi wo gukangurwa kwa roho yose izasubirana umubiri. Hanyuma navuze ko hanyuma ku munsi wo gukangurwa kwa roho yose izasubirana umubiri. Hanyuma nabavuga ko iyo umuntu apfuye ari umukiranutsi ahita ajya mu ijuru, nabo barabeshya, kuko tuzi ko iyo umuntu apfuye bamwe baracukura bakamuhamba, abandi baramutwika. Nuko rero mu butaka aho baduhamba abantu nta nzira ijya mu ijuru ibayo. Ndetse n'ababatwika mu muriro nta nzira ijya mu ijuru ibayo, kandi mu ijuru ntihabayo roho zisinziriye, ahubwo haba roho nzima. Niyo mpamvu mbere y'uko abantu bazajya mu ijuru bazabanza bakazuka, ndetse izo roho zizasubira mu mibiri mbere y'uko zizamuka mu ijuru. Kandi n'abanyabyaha nuko mbere y'uko batabwa mu muriro utazima roho zabo zizakanguka ndetse zisubirane imibiri, maze zibone gutabwa mu muriro utazima. Ngayo nguko abapfuye ntibababara ntibishima, ahubwo barasinziriye, ariko usinziriye amaherezo azakanguka. Niyo mpamvu abapfuye bose bazakanguka. Ese wishimiye kuzabona abawe bapfuye wakundaga? Ninde wifuza kuzabona by'umwihariko? Reka rero mbashimire mbabwira ngo nahaka igice kigarukiye rwose. Ndizere ko mugomeje kugubwa neza aho muri mwishimiye kwakira izi nyigisho. Ni igice gikomeye cyane, ngira ngo mbisemo ibintu bikomeye. Sore muzajya mwihangana aho muzajya mwumva nyine habayemo gutegwa umuntu aba arimo arasoma, kuko inyigisho n'inyisho dusoma mu gitabo nyine bibaho, ariko turashima Imana. Ndizera yuko buri wese aba yasobanukiwe. Mugira amahoro Imana. Rero mwari kumwe na Havuga Imana Moise. Shalom.